Mwiriwe neza, uyu munsi ngiye kubabwira ibintu bitanu abakobwa bakundira umusore. Mbese muri make umusore umukobwa wese yakwifuza ko amubera inshuti ateye ate? Kora subscribe uhite ukanda no ku kazogera kugira ngo ujye ubona inkuru zose z'urukundo tubagezaho. Uyu munsi rero ngiye kubabwira ibintu bitanu abakobwa bakundira umuhungu cyangwa umusore. Icya mbere, abakobwa bakunda umusore uca bugufi. Aha wakwibaza uti ese guca bugufi ni gute? Umuntu aca bugufi ate? Guca bugufi ni ukwiyoroshya ntiwigire umuntu urenze. Aha natanga urugero kugira ngo birusheho kumvikana. Hari nk'igihe umusore aba ari hamwe n'umukobwa w'inshuti ye, agashaka kumwereka ko akaze, agafata nka telefone ati Dubai bamaze kumbwira ko ya makamyo bamaze kuyapakira, kandi no muri Nairobi bambwiye ko bamaze gupakurura. Ibi ngibi kabone n'ubwo byaba ari byo, bigaragara nko kudaca bugufi kandi abakobwa bo bakunda umusore wicisha bugufi. Icya kabiri abakobwa bakundira abasore, abakobwa bakunda umusore ubatega amatwi. Aha ni nk'igihe umukobwa n'umusore bakundana, baba bafite nk'ikintu bari kuganiraho cyateza urukundo rwabo imbere, umukobwa anezezwa n'uko inshuti ye y'umuhungu imuha umwanya wo kuvuga icyo abitekerezaho yisanzuye. Umukobwa ntakunda umusore wiharira ijambo, ahubwo akunda umusore umutega amatwi, akumva icyo nawe abitekerezaho n'uko abibona. Icya gatatu, abakobwa bakunda umusore w'umunyamurava. Umurava ni ukuvuga iki? Umurava ni umwete, imbaraga ndetse n'ubwitange umuntu agaragaza mu murimo ari gukora. Binezeza umukobwa cyane iyo abona umusore bakundana agira umurava mu byo akora, kuko bimwereka ko n'igihe bazaba barabanye nk'umugore n'umugabo, azarangwa n'umurava agateza urugo imbere, bityo bigatuma umukobwa amukunda akanifuza ko ari we wazamubera umugabo. Icya kane, abakobwa bakunda umusore wiyubaha akubaha n'abandi. Umusore wiyubaha ndetse akubaha n'abandi ukundwa n'abakobwa, ni umwe utishyira hejuru, wubaha abamuruta n'abo aruta mu bukuru ndetse akubaha abamuruta n'abo aruta mu mibereho cyangwa mu butunzi. Icya gatanu noneho ari nacyo cya nyuma, abakobwa bakunda umusore uzi gutetesha. Iki kintu kirakomeye kandi ni cyiza cyane, abakobwa bagikunda kubi. Gutetesha biri ukwinshi, gusa ntibinagoye kuko ahanini usanga umukobwa yereka umusore uko ashaka ko amutetesha. Aha natanga nk'urugero, mushobora kuba mugenda mu nzira, umukobwa akakubwira ati chérie nkuramo urukweto wongere urusubizemo. Aha nubikora uzaba umushimishije cyane kuko uzaba umutetesheje kandi abakobwa barabikunda. Ibi bizatuma arushaho kugukunda kuko uzaba uzi gutetesha. Ibyo ni byo bintu bitanu rero abakobwa bakundira umusore. Reka dusubikire aha, ubutaha tuzareba ukuntu wamenya niba. uwo mukundana agukunda bya nyabyo. Ibuka gukora subscribe ndetse ukande no ku kazogera kari iburyo kugira ngo ibyo duteguye byose ujye uhita ubibona. Murakoze, murakarama.